Hari igihe amagambo abura, umutima ukaremererwa cyane ndetse ku buryo udashobora gusobanura uko wumva umeze. Muri ibi bihe hari benshi bafite ibikomere bitagaragara ku maso ariko byimbitse cyane mu mutima. Niba uri umwe muri abo, ndashaka kukubwira ikintu kimwe: nturi wenyine. Nubwo ubabaye, nubwo wibuka ibintu bikagushengura umutima, hari abandi benshi bumva nk'uko uri kwiyumva, kandi hari umuntu wifuza kuguhumuriza. Ntabwo byoroshye kwihangana, ntabwo byoroshye kwibuka ibintu bikomeye, ariko wibuke ko kuba ukiriho uyu munsi bifite igisobanuro gikomeye. Uri uw'agaciro. Nubwo hari ibyo watakaje mu buzima, ubuzima bwawe buracyafite umumaro. Hari ejo hazaza hakigufite. Nubwo uyu munsi uremerewe, ntugahangayikishwe no kumva wacitse intege. Ni ibisanzwe mu bihe nk'ibi, ariko ntugume aho uri wenyine. Buhoro buhoro umutima urakira, buhoro buhoro urumuri ruragaruka, kandi nubwo bidahita biba ariko birashoboka. Wibuke ibi: hari imbaraga iri muri wowe ishobora kugufasha gukomeza urugendo, kandi hari abantu bagutekereza nubwo utabazi bose. Niba wumva ubabaye, emerera umutima wawe kuruhukaho gato. Niba ushoboye, humeka gahoro, wibwire uti: "Ndacyariho kandi nzakomeza mbeho." Nubwo twibuka amateka akomeye, duhitamo no gukomeza kubaho. Duhitamo gukomeza kubana nk'abantu. Duhitamo ko ubumuntu budashira, kandi muri byose hari icyizere. Mu bihe bikomeye ushobora kumva ko uri wenyine ndetse ukiheba cyane bikomeye, ariko humura, nturi wenyine. Hari benshi bagutekereza nubwo bose utabamenya, ariko hari benshi bumva bagukunda. Igihe nk'iki rero ugomba kumenya ko hari benshi cyane muri kumwe kandi bagushyigikiye mu rugendo rwawe. Ntukihebe.